icyemezo cyo gutumbagiza imisoro ku kigero cya 35% ku bicuruzwa birimo ibyuma by'ubwubatsi, ibitambaro n'imodoka. Umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ugaragaza ko bikwiye muri politiki ngari iterambere ry'inganda z'umuryango. Iyo ni gahunda yo kuva mu mwaka w'ibihumbi 2012 kugeza muri 2032. Icyo cyemezo kikaba kije gikurikira ibyiciro bine by'ibitumiza mu mahanga bisanga y'imisoro kuva kuri 0 kugeza kuri 25%. Ibi bivuze ko ibicuruzwa bishya bifite izamuka ry'10% ugereranije n'imisoro isanzwe icibwa ibiva hanze y'uyu muryango. Abahanga mu bukungu bo bagaragaza ko igihe cyo gufata uwo mwanzuro cyari kitaragera. Dr. Fidel Mutemberezi ni umuhanga mu bukungu, akaba nigisha iryo somo muri kaminuza. Igihe cyari kigeze cyo kugira ngo iyo misoro yiyongere, noneho n'ubwo bucuruzi n'ibindi bihugu bugabanuke cyangwa bube dekuraje, ndumva ari cyo umuntu yakwibaza. Nonese docteur muravuga ngo ibi bintu ntibyari bikwiriye, kandi tumaze igihe n'ubundi dusubiramo ko binagaragara no mu mibare ko igihugu kigowe n'ibyo gitumiza hanze, bigatuma rya faranga ritagaciro bikagira hano bihenze, yewe bakanagaragaza ko hari ibyo batumiza biri hano no mu gihugu. None kandi muragaruka mukavuga muti kubica intege mu buryo bwo kugabanuka ntabwo byari bikwiriye, kubera iki? Kubera ko aho igihe kigeze uko bimeze kose, ntabwo ibihugu uko ari bitandatu birindwi bigize uyu muryango ntabwo byari byakwigira. None se hari igihugu na kimwe muri bigize uyu muryango bikora imodoka? Urugero birateranya ariko ibikora hari ibikora birateranya kubiteranya ariko nyine wibaze impamvu izo modoka ziteranywa zirahari, ariko se ubucuruzi bwo gutumiza imodoka zo hanze bigeze buhagarara? Bivuze ngo ntabwo ibyo bateranya ntabwo zihagije. Ubucuruzi buracyakenewe, hari ibintu byinshi cyane, ntabwo inganda zihagije zihari nazo ntabwo zifunksiyona neza, ntabwo level ya supply iracyari hasi. Mu gihe uyu muryango watsimbarara kuri uwo mwanzuro, abahanga bagaragaza ko byagira ingaruka ku mibereho y'abaturage. Aho muri buri gihugu ushobora gusanga yenda tubyo producing icuruzwa iki n'iki ari byo byiza cyane biba bihendutse, none ibindi bihugu akaba ari bishakira icyo gicuruzwa. Aho ntibyaba bigaragaza ko za ngamba zari zarafashwe mbere zo guteza imbere inganda z'imbere mu bihugu noneho zatanze umusaruro ku buryo igihe cyo kigeze noneho cyo kugabanya ibyo bashobora kwikorera? Ubu nicyo bishatse kuvuga, kiriya cyemezo cyafashwe nicyo bishatse kuvuga. Ariko icyo nakubwira yenda nta kwemeza neza ese niko bimeze, icyo gisubizo ntacyo mfite. Muri uko gushidikanya kwawe docteur, biramutse atari ko bimeze byagira izihe ngaruka? Ingaruka nyine nta kundi uzasanga ibintu biciro bizamukanye, ibiciro by'ibintu byinshi bizabituruka hanze bizazamuka, usange ubushobozi bwo guhaha ku isoko bugabanuke. Abahanga mu bukungu bashimangira ko mbere y'uguca intege ubucuruzi uyu muryango ugirana n'amahanga, ngo bakabanje kunoza imikoranire y'ibihugu biwugize, naho ngo gufungira nabo hakurya kandi n'imbere harimo ingorane, ngo ni ugushyira mu kaga ubuzima n'imibereho y'abasaga miliyoni 250 z'abatuye ibihugu birindwi bigize aka karere.